Nshya agahamagara abana b'abaturanyi tugacanira na breakfast. Nshya ndamukunda. Nkurikirana imbuga nkoranyambaga, abantu bose bavuga ku rupfu rw'uyu mwana. Bavuga bati uyu mwana ntabwo arakwiye kugenda mu gihe cye cy'imyaka mike yari afite, ariko nta kundi turabyakira. Rero mu by'ukuri turabihanganishije, mukomere, twabuze umwana w'ingenzi yatubabaje. Mama Sherisa niwe muntu muri groupe yacu wajyaga udutera murare cyane. Bari abagabo b'abapasiteri, hari icyo bakoze muri uru rupfu rw'uyu mwana baseka. Rero ntarajya genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo, urugendo rwiza kandi urugendo ruhire. Ndetse no mu rupfu zamwisegura ikuzimuka niwe nsingira niwe nsubaka. Azakizwa ufite umwana afite ubugingo ufite umwana afite ubugingo ufite umwana afite ubuzima afite ubugingo. Umuntu wese
kera biba bishize biba bishize naho yapfa azongera abeho kera ibya kera biba bishize biba bishize naho yapfa azongera abeho I fit to a man, Ubwinga bwanjye burizwe n'uwo bupfiriye
udashidikanya yumvire byiza by'umwami Yesu yegukererwa musaganire Yesu ateze amaboko arabakunda Yesu ateze amaboko arabakunda ushobora kugira ikintu mvuga kuri serivisi bakunda kwihangana biragoye nanone kumusezera ntacyo tuvuze twabanye mu bihe bitandukanye byinshi menya ko Sharissa yitabye Imana nari nabandikiye bose basaba ko twazajya gusura anti mu Bugesera babwira ko mbashaka bamwe nari namaze kubandikira icyo nabashakiraga ariko natunguwe no kumbwira inkuru nyuma y'uko nari nimurimo kuvugana n'umwe babwira gahunda uko imeze n'ibyo dushaka kuzakora abanyandikiye nyuma bambaza ngo badushakiraga ikirahuri cy'umba dusubize ntabwo ndi bugaruke cyane ku rukundo rwa Sharissa kuva ku wa mbere barabivuze babisubiyemo kenshi turababaye kuba umuntu wari ufite urukundo na Sharissa ahoraga yishimye ngewe imyaka muzi turangana twarakuranye kuva turi abana sinabona yababaye yahoranaga positive vibes ariko ibitaramo Sharissa yabaga arimo ntabwo wabibona ngo wifuze gutaha twabaga turi kumwe ntitwifuze gutandukana Sharissa ndagukunda basaba n'abandi aho bari barimba tugerageze urukundo dukorera Imana kugira ngo tuzasange Sharissa mu bwami bw'Imana rwose urakoze urongendika ingingo ya Sharissa ni ikintu cya
shisha yagiraga ubuntu cyane guhera tukiri abana twajyaga tujya kwa anti shisha agahamagara abana b'abaturanyi tugacyanira na breakfast shisha ndamukunda turabihanganishije mukomere kandi ko gahinda gafite ishingiro ndetse n'undi uwo ari we wese waza gufata mikoro bikamunanira impamvu yo kusaba imbabazi rwose kuririra uwawe ni byiza kandi kubisohora bifite icyo bimaze nagira ngo twakire abandi bantu kings and queens itsinda naryo rishaka kugira icyo rivuga niba bahageze batambuka tugacunguza uburyo umwete kuko amasaha arimo kwihuta kings and queens niba bataraboneka twagira ngo ushyire umuryango wa muzehe nyamarere niba hari yaje umubyeyi nyamarere abaye ataraza twakwakira umubyeyi Matias nawe niba hari ntacyo niba bataraza turakomeza Yesu ashimwe Haleluya. Mu byukuri ndashimira Imana ko twabashije kugera hano. Ni benshi bashoboraga kwifuza kuba bagera hano kugira ngo baseze kuri uyu mwana ariko ntibibakundire. Kubw'ibyo rero reka tubanze twishyire mu maboko y'Imana twese duhagaze. Wumva ko afite imbaraga afite we muri afite Yesu muri we kugira ngo abashe gukomera kandi ikindi nongeye gusaba umuntu wese uzi ko ashinzwe ibintu bijyanye n'ubuganga no kugira abantu inama cyangwa se uburyo bwo gufasha umuntu utentebutse abo bantu nabo turabasabye kugira ngo babe hafi yaba abantu batanga ubuhamya kugira ngo byibura amarira amwingize hirya amurekarire yihanagure kugira ngo ikiniga kiri ku mutima kibashe kuvaho kuko bitagenze gutyo umutima waturika kugira ngo mwese murabizi rimwe jyewe nigeze gufatwa ndi muto wanjyanwa mu ngabo ngiye kujya muri segonderi nari mfite mukuru wanjye wo kwa data wacu yansumbagaho nka santimetero 40 agwa mu maboko yanjye ntarabona urupfu n'umunsi warimwe tukimara kwinjira yarananiye kubyihanganira nararize ariko kuko hari ibyo nari narize nkaba mu kigo gisa n'icya gisirikare cy'imyitozo mbasha kumurwanaho abantu baraza bamunkura mu maboko kandi mu buryo bwo gufasha nanjye hari igihe
umuntu ikiniga kimwica umwuka ugahera kubera ko atabashe gusohora umwuka. Ubwo rero mu by'ukuri mbabure mufashe abo bantu. Mfite ubuhamya bwinshi natanga, reka tubanze dusenge. Narimbatindiye ko nako nayimbaciriyemo. Dusenge. Turagushimye Uwiteka, turagushimye Mana yacu, turagushimye byinshi Mana ikomeye, Mana ijya neza abagaragu bawe n'abaja bawe turi imbere ubwiza bwawe. Ntabwo tuze tunezerewe kubera ko nta byishimo dufite kubera umwana wacu watuvuyemo, ariko Uwiteka uzi impamvu, uzi n'icyatumye biba, ni ukugira ngo dukomerezwe mu byiringiro byawe. Turakuraritse rero muri uyu mwanya ukomeye kugira ngo umuntu wese uri butambuke hano atange ubuhamya bw'uyu mwana, atange ubuhamya bw'abavandimwe, umukomeze mu buntu bwawe. Tuzi ko turi muri iyi si dusiganwa n'igihe ndetse n'amasaha, ariko ijambo ryawe tubwira ko tugomba kugendera mu bushake bwawe, kandi kugira ngo tugende nk'uko bikwiriye abihanye, kugira ngo tuzabashe kubona ubwami bw'ijuru. Nuko turakuranditse kugira ngo twese tuze kuva kuri uyu musozi dusubira ku macumbi yacu amahoro, nta gikuba cyongeye kuducikamo, tubisabye tubyizeye ko biduhera mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Amen. Kings and queens ntago baraba tayari, nagira ngo niba bataraboneka hari ubundi butumwa bwinshi bwanditse abantu bagiye bohereza, twabukusanyirije hamwe kugira ngo ntwari aze kubudusomera, watambuka ukadusomera muri bumwe muri ubwo butumwa kugira ngo nabwo tubwumve igihe abantu bakitegura twavuze. Cyo nta kintu mfite cyo kuvuga, ariko mu bakatolike hari indirimbo baririmbiranye na bajambo bajya bavuga ngo amagambo dufite yo kubwira uyamenya tutanayavuze, wowe gusa uyazirikana. Nanjye ibyo nakavuze nibyo abandi benshi bavuze mu bizirikana, ariko hari ibyo tuba tugomba gusoma kuko hari abantu baba batabashije kubana natwe kandi bafite icyo kintu ku mutima. Iyo bahaba hari icyo byari kubafashaho nabo. Ubutumwa ngiye gusoma ni ubw'umuntu w'inshuti ya Sherisa, murumuna wanjye yitwa Regis ariko abenshi bamuzi nka Ngangare. Yavuze ngo mbere na mbere mbanje kwihanganisha famili ya Cherisa, mbifuriza kugira imbaraga zo kubasha kwakira ibi byago. Mu by'ukuri sinamenya neza aho mpera mvuga kuri Cherisa, kuko muzi for almost as long as I can remember. Twamenye ubwenge tubana duturanye urugo ku rundi, mbese kuva mfite imyaka nk'itanu. Twize amashuri anatandukanye hose tujyanayo, twatangiranye ishuri tujya kuri Rise and Shine hafi yo mu rugo, tuhavuye tujyana muri boarding kuri Sparrow, twongera twigana kuri Lycée de Kigali, maze tunarangizanya university kuri LAU. Cherisa hose twagiye twiga, she was a big personality. Ndagenda mbisoma uko byanditse, sinshaka kumupangira. She was oozing positivity everywhere. She was funny. She was really outgoing and tried to make everyone else around her comfortable. But most of all, she was very caring. Hari ibintu yakoraga ushobora kumva ni small things, ariko bisaba umutima mwiza kandi munini kugira ngo umuntu abikore. LAU twakundaga gusangira lunch, twakora order, ibyanjye nkasanga nabikunze rimwe na rimwe atari byiza, agahita afata ibyanjye n'ibyo akabivanga tugasangira. Twajyaga dutahana, twajya gufata moto akanga kujyaho ngo agende agere ntarayibona. Rimwe telefone yanjye yaramenetse, tuvuye ku ishuri dufata moto aramperekeza kugera mu mujyi kugira ngo anyereke aho nyikoresha. Muri make yari selfless ku buryo bukomeye cyane, aba mbabajwe no kubimubwira atakiriho.
nja kuva mu Rwanda yaranyandikiye ngo duhura ashaka kumpa gift birananira uwo munsi ngenda tutabonanye ndabyicuza ariko ubwo nyine niko byagomba kugenda icyo kintu cyangumyemo kuko je sinibaza ko nari kubasha kugira uwo mutima sinanje njenyine gusa kandi kuko mu nshuti zose mfite niwe wenyine wagize iyo thought yo kuma going away forward no going away gift that's how different she was to me that's what set her apart and that's something we should all learn from her and strive for nahoze nkurikirana kuri YouTube ibyo nabandi ba friends be bavuze haru wavuze ko Chelsea ari inshuti nziza kubarusha nanje ibyo ndabyuririraho nemeza ko nanje ariko mbibona thoughtful gesture nkizo ziri very rare ntago buri wese yazibona twajyaga twitana twins kuko birthday yanjye yabaga 23rd iyi ikaba 26th nizo kwezi kwa cumi kuri birthday ye nibwo naherukaga kumuvugisha turayishimira sinari gutekereza ko only a few days later hari ibintu nk'ibi bishobora kuba Chelsea ntago yari inshuti gusa yari umuryango mbabajwe no kutazabasha kuza kumusezeraho ngo muherekeze ariko ahari hose ndizera ko abizi ko agiye mukunda kandi ko ndi kumwe n'umuryango we kanabivanka urakoze kuri ubwo butumwa nagira ngo ntaguze cyangwa nsabe famile ya John Rwanamiza ko kigaragara amatsinda menshi arimo abataraza aho kugira ngo rero dukomeze tubategereze ntacyo twavanga imiryango nubwo ari umuryango n'iriya amavukamo Kings and Queens nyira ngo bahageze marakoze nagira ngo aba King n'aba Queens bari hano nabo baze niba hari abahari ba gatete ndababona aba bazimya n'abandi nababonye abahari bigira hafi igihe bakiza rero ngo bigoye ndetse no ku gihugu cyose kuko njya nkurikirana imbuga nkoranyambaga abantu bose bavuga ku rupfu rw'uyu mwana bavuga bati uyu mwana ntabwo yari akwiye kugenda mu gihe cye cy'imyaka mike yari afite ariko nta kundi turabyakira rero mu by'ukuri turabihanganishije mukomere twabuze umwana w'ingenzi yatubabaje mama Chelsea niwe muntu muri groupe yacu wajyaga udutera morale wajyaga utubwira amagambo ko ni ibihe byinshi tujya duhura n'ibyago wumva abantu 200 barenga ariko niwe muntu wafataga iya mbere akatwihanganisha uyu munsi rero turagira ngo tumubwire ngo turakwihanganishije kandi duhagaranye nawe muri byose muri ibi bihe duhagaranye nawe wihangane turi kumwe tuzagushyigikira turaguma tugufate mu mugongo mwitsinda wisangagamo kandi wakoreraga witanga rero Imana ibakomeze kandi nyakwigendera Imana imuhivuka leadership murakoze rakoze nari maze kuvuga ko tujye kwakira muryango wa Rwanamiza uhagarariwe na Nyirigira ariko niba yagira abo bazana abyo ntacyo bitwaye <t---->
ariko saba gusa sinzi impamvu murakoze bavuze ku muryango wa Rwandamiza uhagarariwe nanjye abenshi aha ngaha ni abahungu ba barumuna be ba bakuru be njye nkaba ndi murumuna we rero amagambo menshi iminsi tumaze yana navuzwe ubu turavuga ku ijambo ryo guhumuriza ariko tutabuze no gushima cyane bari abagabo b'abapasiteri hari icyo bakoze muri uru rupfu rw'uyu mwana baseka rero ntarajya